kuri wowe uri kureba iyi video. Ikintu nshaka kubabwira, muri iyi minsi ya lockdown, hari indi ngingo twakabaye turi kuganiraho, aho turi mu rugo, twubahiriza gahunda ya guma mu rugo. Hari ikintu kizwi neza ko Abanyafurika turi injiji. Ese koko turi injiji? Wowe ubyumva gute? Aho uri mu rugo, waba uri kumwe n'umuryango wawe n'inshuti zawe, iki kintu mukiganireho. Noneho turebere hamwe uburyo cyahinduka, kuko iki kintu ni ikintu gikomeye cyane, bigaragara ko ari nacyo kibangamiye Umunyafurika cyane kuruta n'ibindi. Murakoze cyane.